Aya basi, aya basi, agafilime kacu tugatangiye. Aha hari umuntu waje yirukanka tayari hakuno. Iyi ni imfungwa nyaboneka. Hari imfungwa yaje yirukanka hano hakuno. Hari abatipe barafunga akabati. Mu gufunga akabati rero, sasa uyu mutipe yaraje aravuga ati: "Anda professor, nyaboneka." Ahita yitsimba hehe? Ahita yitsimba mwanga mu gaki, yasa yitsimba mwanga akabati nyaboneka. Mu kurya agafilime yagira akaruka kabacika. Yagasani yaje yitsimba hehe? Muri aka kabati. Mwokamera mu kurya agafilime nagira akaruka bacika. Aba batipe bakomeje kwifungira akabati, nta bandi rero, n'umutipe bita Ufumbaji ndetse n'umutipe bita nde? Bita Emusi Capu. Aka gafilime kabacitse, mwamuhombye ngo kabyara. Ii ahangaha rero mujye barafunga akabati kabo, bamwe baragafunga neza tayari nyamuneka. Mu kurya agafilime ahangaha umufande yaje aguruka cyane, icyo bita kubagahu tayari. Rero mu kurya agafilime nagira akaruka bacika, mu kugera hakuno yabuze umutipe, yabuze umukaritasi wajirukaga agana muri ino nzira. Yaramuhize, aramuhiga, araheba hepfo, araheba ruguru, nyamuneka, aramuhiga, aramuhiga, araheba burundu. Yaramuhize, araheba. Nyagasani, mu kurya agafilime aha yasubiye inyuma. Rero sasa mu kurya agafilime yasubiye inyuma ahangaha. Sasa aravuga ati: "Rero nta muntu banyuzeho hano aguruka rwose, yafatishije aguruka byasana, aguruka nyaruka azamuka ruriri, ntawe mwabonye." Reka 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 rwose afande, nawe twabonye, twari turi ahangaha, nawe twabonye ko rwifungira inuze akabati kacu. Ni ukuri nta kibazo, niba mwe mutamubonye reka ndebe hano imbere, wenda wasanga ariho yitsimbye sha, wasanga ngenda yahanyuze mutamubonye. Abatipe nabo rero ntabwo bazi ko bafungiyemo umuntu uri mu kabati indani. Reka da, ntabwo babizi ko bafungiyemo umuntu indani. Mwokamye mu kurya agafilime yagiye akaruka bashika habe na kamwe nyaboneka. Mu kurya agafilime abatipe rwose bita Ufumbaji ndetse no bita Musucapu nta kindi bakoze, bafashe akabati kabo bageze gutya. Hari umuntu wakabatumije nyine ababwira ko agashaka. Nanjye ndashaka ko nanjye bazankorera akabati mu minsi iri imbere. Ndashaka kuzabwira abantu bakuru utubati nanjye bakakankorera. Hano nishyirira imbuto, inyanya, intoryi. Mwoka byaramwe, nta bantu baba babayeho neza nk'abasobanuzi. Ubu nanjye mbayeho neza, mwoka byaramwe. Ntabwo mubizi ariko yaje, ntabwo mwapfa kubimenya. Ariko hano afande yaje yirukanka: "Reka mbawe icyabazanye, reka mbakubite ku cyabazanye." Mwe kuri wa mwiyumvire imisingo yanjye, uriya wumvise ukuntu mbayeho nawe wagira umujinya nongeye kureba na filimi zanjye. Ii agafande yaje guhigisha rero imfungwa, azareba hano haruguru. Sasa areba hepfo, areba hirya, akubita amaso hakurya, areba amaso, araranganya amaso hakuno, areba hakurya, areba hepfo, areba haruguru, nyamara yabuze umuntu. Ariko umuntu arimo arabura neza, yabuze burundu, nyamara yitsembye mu kariya kabati arimo arafungafunga hehe. Mu kurya agafilime abantu twatangiranye, ndabizi ko mwabibonye, mwabyitegereje neza. Ahangaha afande nta kindi yakoze, yamaze kubura wa mutipe, aravuga ati: "Kanisubirire inyuma." Tayari mu kurya agafilime yamaze kubura iki? Yamaze kubura wa mutipe, aravuga ati: "Jewe reka nisubirire inyuma, n'ubundi ndabona mubuze no mu karitasi aha nakatiye simasi." Mu kurya agafilime nagiye karuka bacika nyaboneka. Kumbe rero sasa ahangaha afande rwose nta kindi yakoze, yagendaga areba inyuma rwose, asubiza amaso inyuma, avuga ati: "Ko kano kagingara aho, kano kagegera kuko ndamutse ngafashe napfunira mu mavi ayaya, kano kagegera ndamutse ngacakiye navuna natema bwana, navunira mu mavi." Hehe, kurya agafilime nanjye karuka bacika. Ahangaha rwose arongera none arakata hano, aravuga ati: "Ariko nyabanyakubahwa rwose, ko mbasanze hano ku muhanda, nta muntu mwabonye kuko wambaye imyenda y'imfungwa yirukanka banyura hano atarasa rwose aguruka? Ntawe mwabonye rwose atarasa azamuka hano haruguru? Dore ancikiye aha hantu rwose." Afande rwose nawe witurenganya, kandi ntabwo twabyitayeho, ngo turifungiye akabati kacu, turimo turagaharaga neza, tugafunga, tugafungafunga neza. Ibyo nabyo twabonye, nta muntu twabonye, niba yahanyuze, niba atanahanyuze, ibyo ntabwo twabibonye rwose. Afande ntuturenganye, ntugire ngo ni ukugusuzugura cyangwa ntugire ngo ni ukuba wenda ngo umuntu badashaka kumukwereka. Rwose ntabwo ibyo tukubwira ngo tukubeshye, ibyo tukubwira ni ukuri nyabuneka, ntabwo tukubeshya afande, ni ukuri kw'Imana, ntabwo tukubeshya pe. Nawe ubu twatiga tukabeshya afande koko? Mwakoze iki se? Mwe murakora iki aha? Mwamushutse, mwamuragiye, ariko ntabwo babizi abantu twatangiranye agafilime. Murabizi neza, ntabwo aba batipe bazi yuko hari umuntu uri hano mu kabati. Reka reka, bazi yuko ari akabati kabamo barifungira. Umuntu yaje yagahu, yaje yirukanka rwose kuba gahu, ahita yikubitamo yinjiramo tayari. Ntabwo bamenye igihe yinjiriyemo. Ahangaha rwose afande yazamutse ababaye, yazamutse afite umujinya, avuga ati: "Ariko kano gakaritasi kancitse gate? Ariko Mana, mujye mundebera." Ubundi hari abantu baba bazi igisirikare nabo, ni ukuri kw'Imana. Hari abajura baba bazi igisirikare nabo, bajya ngo bakoze ikosi nk'irya gisirikare. Uriya mutipe nawe rero shabaza yakoze ikosa rya gisirikare. Umuntu aremeye izinga zijyana mu ntuze mu kabati, aravuga ati: "Ngiye nemera banzinga zingiremo, banteruremo rwose, banjyane, byibuze naza kurokoka, nkaza gukira igifungo." Uriya gufungwa biraryana, mwuka byaramwe. Kandi baravuga ngo umugabo mbwa aseka iki? Aseka iki disi we? Abantu munyumva, aseka iki? Umugabo mbwa aseka imbohe. Niko tujya tubivuga mu Kinyarwanda cy'iwacu. Umugabo mbwa aseka imbohe. Abatipe rero biteruyemo umuntu umwe wari indani, bazi ko bateruye akabati. Bari bazi ko ari akabati biteruriye rwose. Nyamuneka, nyamara indani harimo iki? Harimo umuntu indani, ariko bo ntabwo babizi. Nyabuneka rero, niba uzi kuri mushyashya kuri iyi channel, niba uzi kuri mushyashya kuri iyi chaîne, ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo utayocikwa na filimi zitandukanye zica kuri iyi channel. Nyabuneka ntucikwe na filimi zitandukanye zica kuri iyi channel, zica kuri iyi chaîne. Nyamara gucikwa n'agafilimi ni uguhomba. Nyabuneka, bamuhombye udufilimi turyoshye. Agafilimi karakubita, karavunagura. Reka sinakubeshya. Mutegeze mukayemaza kurebera igipfunsi kiba cyiza ko ibipfunsi baza kuba bivuze ubuhuha. Abantu bavuga ngo ntabwo zikubita, ngo ntabwo zirwana. Abo se filimi nk'izi zirwana, izirwana nk'izi ngizi wazikura he? Aba bafunguye butu sasa. Rero sasa mu gufungura butu nta kindi bakoze, ati bagiye gushyira mu ikiraro. Sasa bagiye gukubitamo kariya kabati bagiye kukajugunyamwo indani. Ahangaha fande yazamutse yarakaye. Nyamuneka tugarutse hakuno, yazamutse agize ute? Ari ku mihari ya danda, avuga ati: "Ako kano gakaritasi man, uwakanyerekaho kabyara nakapfunira mu mavi, nakubita mbangura." Ntabwo yanyira, ni ukuri kw'Imana. Ahangaha rwose bano batipe bifatiye kano kabati, barakazamura neza indani, bagakubita mu bicu tayari. Bagakubita mu ki? Bagakubita muri butara y'imodoka. Nta kindi bakoze, nta kindi bari gukora kindi cyangwa bakirenzeho, kuko ntabwo bari bazi ko harimo umuntu indani. Bafunze bazi ko bafunze iki? Bafunze akabati. Aha rwose nta kindi cyabaye, bagize gutyo, bagira gutya rwose, baragafunga neza, baragafungafunga rwose tayari. Mu kurya agafilime nagira akantu kabacika. Ahangaha rwose baremeye, baragafungafunga, bagatangisha ibintu, imishipiri, bakubitaho ibiziriko, bakubitaho amakamba. Umwuka byaramwe mu ndebere, umwuka byaramwe. Akabati rwose baragasiga. Ni ukugasigasira, ni ukugira ute? Andika muri comment umbwire. Iyi ni ukukabungabunga kugira ngo katangirika. Hey, iyi kugira ngo ibintu bitangirika urabibungabunga. Ahangaha fande disi yasubiye inyuma yarakaye, afite umujinya, avuga ati: "No mu karitasi shafu, uyu muginga rwose uncitse sha, ndamutse mufashe navunira mu mavi, nakubita nkapfunagura, noneho ntabwo yagira kinamurasa akahumetso nka kamena." Hey, kurya agafilime. Ahangaha rwose afande wacu yazamutse rwose avuga ati: "Ngewe uno mukaritasi arancitse, ariko uretse haragera ko azahura umunsi umwe, harigihe nazamubwira nkamucakira sha, noneho ntabwo yazangira, nazavunira mu mavi." Afande rwose nuko yazamutse, afande nuko yizamukiye, nuko yisubira inyuma, asubira mu kigo indani. Ariko umuntu rwose yirukankanye, cyangwa se icyo bita imfungwa yirukankanye, ntabwo yayibonye cyangwa ntabwo yabashije kuba yayifata. Nyamara iyi imfungwa yamucitse. Imaze kumucika iti mwitsimba mu ki? Imwitsimba mu kabati. Abantu mwabonye, abantu mwari muhari, ni mwebwe mwabyiboneye. Iyi yagiye ihita yitsimba mu kabati indani. Yahita yitsimbaho rwose, aravuga ati: "Genda kuyitsimbye umwana wa muzehe, ngewe sinjya nyine, ntabwo reka ntabwo nkinishwa n'abantu bose." Ahangaha rwose yafunguye hano rwose mu buroko, yaje afungura hano n'urugi, yararinjira. Nta kindi yari gukora kindi, kuko uwo yari yirukankanye yari yamubuze, nta n'indi yabakure yigirira. Namwe murakinnyi rero sasa, oya rwose ni ugukemura ibyo bintu, ni ukubikemura rwose mugashaka indebakure. Ahangaha rwose amaze guhambira neza akabati, amaze kugakomeza, amaze kugakanyaga. Ahangaha rwose musicape yahamagaye Ufumbagi, ati: "Mwana," ati, "ngaho uzamuka, tugire tugende rwose. Ntabwo twagakwiye kuguma hano. Dushyire umuntu wadutumye kano kabati, tumushyire boro ziwe. Ibi ntabwo twabivamo twebwe, reka tumushyire ibyiwe n'ubundi abyimenyere. Yugumanira akabati kiwe, ntabwo twakomeza kukabana hano. Uragiye ugumana ikintu cy'umuntu ugashibuka kigupfanye, kandi kugupfana rero nawe urimo urahomba tayari." Uvuga ngo n'amafaranga yagombaga kuguha ntaba akiguhaye, arayakatura akayagabanya. Ahangaha rwose Fumbagi yinjiye mu modoka, na Musicapo nawe yari yatakayemo kare, arambwira ati: "Rwose twajya buriya tukanyaruka, tukava hakuno, tukajya kugurisha akabati kacu, tukakaryamo iki? Tukakaryamo ibiceri ku muntu wabyugize gute, aduhaye komande y'uko twamukorera akabati." Kurya agafilime nanjye akantu kabacika. Ahangaha rwose babifitiye n'imodoka y'abacu bakoresha bajyana gucuruza ibintu byabo, ibikoresho byabo babikoreye tayari. Ubundi ahangaha nicyo bita gutagirika, icyo bita gukira, ni ugukira ukameneka tayari mu kurya agafilime. Ahangaha rwose yaremeye, aravuga ati: "Jyewe reka nigurire imodoka." Baremeye, baravuga ati: "Reka twigurire imodoka, tujye dutwaramo ibicuruzwa byacu twikore, cyangwa tujye ducuruzamo ibintu byacu twikoreye tayari." Rero sasa. Ahangaha fande wacu, uwo bita fande Stefo, nta kindi yakoze, yaba ati nyine nta kundi, imfungwa nyine ngo nyine irancitse, iranjabutse. Yaje ahangaha rwose n'umujinya mwinshi, atakuramo n'urusengero, aravuga ati n'ubundi niyo yayo, n'ubundi tuzanapfa, n'ubundi niho hahandi. Yewe, nta kindi kintu narenzaho, nta n'ikindi nanakora, reka ntemere urwaje nyine ndamubuze, birarangiye. Yari rero nta kindi yakoze, yafunze hakuno sasa. Hano rwose buno buroko yarabufunze, arafunga rwose, arahadanangira neza burundu. Ariko ishati yamaze kugira ute? Yamaze kuyibika hariya. Imbunda ye rwose agize atya ashakana arayihanagura, aravuga ati kanyihanagurisha, kanyikubite ku cyangwe, ubundi nyishyire ku myako. Ahangaha hari umufande we waturutse hakuno inaha. Hari umufande waturutse hakuno inaha nawe, ni umusirikare mugenzi we, ariko ni umusirikare nyine uri hasi nyine urinda uno mufande ufite imbunda hano. Aha mu kugira hakuno inaha aravuga ati se uyu mugabo kuko yambwiye ko agiye kuzana imfungwa cyangwa agiye kuyimanukana ari hehe? Undi amasaha arimo aragenda akaba atarimo arazana imfungwa, bimeze bite? Ariyo akebutse hakuno inanga baramubonye. Yewe gatata we, atamuterera isari, ati yes afande. Nari kuyisari nyakubahwa afande, nari kubise rwose isari. Ati sawa, komera cyane, komera cyane. Nanjye meze neza tu, meze okay. Ibintu biragenda rwose, ibintu biragenda. Akomoka byaramwiye umuntu isari nari kuri ubigenza, amwe ati yes, sawa sawa, ye nibyo, mwereka ka okay nyine. Ese ibi ni ibiki bahu? Ko ndeba ntafungwa ntaki, amasaha arimo aragenda, ibi ni ibiki bahu? Ibi ni ibiki? Abantu nabwiye ngo bazane akabati nabo batinze. Se abantu nabwiye ngo bazane akabati nabo bari mu biki? Ndabuza ngo niterekere ibintu byanjye. Uyu mugabo rwose yarategereje, avuga ati abantu ari komande y'utubati bite, ko ndeba batarimo baraza, batarimo barazamuka ako kabati, utubati twanjye, akabati kanjye muri make, bari mu biki? Ati yewe, nabwiye ngo bazane akabati nyine, ati nababwiye ngo bazane akabati bakanzanira hakuno inaha, none ndabona batinze pe, ndiko nabamo baratinda, kandi urabizi ko tuba tugakeneye kugashyiramo ibintu bigiye bitandukanye. Kandi urabizi ko tubikeneye, tuba dushaka gushyiramo document n'ibintu by'imanza z'abantu n'iki n'amadosiye y'abantu, urabizi ko tuba tugomba kubibikamo, none ndera barimo baratinda bano bakaritasi. Ese birashoboka? Yari rero uko yabivugaga rero sasa, cyangwa yarimo ararambirwa, ni nako n'abajene hakuno ino bamwe barakata baganayo, bajya hehe? Bajyayo, bajya babashyiriye ku kabati gutya agafilimi. Aha rwose abatipe akamodoka rwose baragakase, baragakata neza, barakapiringa, barapiringa. Ewana sha, simbabeshye, imodoka barayifirinze, wowe ukabyara, barayifiringa, bakatisha hakurya iriya, bayimanukana hepfo yo mu bigori. Dore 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 dore, wowe ukabyara, dore sha, rebera rebera rebera. Nuko rwose bimanukiye, nuko bishungukiye tayari gutya agafilime. Ahangaha rwose baremeye, bayitereza ahangaha, barayizamura, bagonga ahangaha rwose, barahagonga, barazamuka. Ampaye aravuga ati ahangaha rero tugomba kuza tukanyura ahangaha cyangwa se tukayiparika ahangaha kugira ngo tubone uko dukuramo iki, dukuramo kariya kabati. Muri ako kanya rero bageze aho bari bagiye cyangwa aho bajyanye kariya kabati, barahageze cyangwa barahashyitse, karitsiye bayitakayemo nyine, bayiguyemo, icyo bita kuyigwamo, kuyitakaramo, kuyisesekaramo. Kandi n'umuryango nguyu rwose bawugezeho, bahatakaye kuri cya gafilime, nagira akantu kabacika. Ahangaha rwose baraparitse, uwo bita rwose musicapu nawe fumbaji bari batwaye akamodoka. Ahangaha rwose basohotsemo n'umutima mwiza, barasohoka rwose bajya hanze. Barasohotse bajya hanze tayari kuri cya gafilime, nagira akantu kabacika. Hano rwose uwo bita ufumbaji nawe niwo bita musicapu, wowe ibyabo nyine tu barabyicururiza, bajya kubyitangira, ntabyicururiza rwose, bakajya kubyigurishiriza. Nta bintu by'imishinyiko, nta bintu by'iki n'iki, nta bintu byo kwirirwa basabiriza ngo turashaka amamodoka, ngo turashaka, oya. Ubundi angana ibi nibyo byitwa gutegura umushinga. Ubundi ukabanza ugategura ibintu byawe, ukabishyira ku murongo nyine, ugashaka n'ibyo uzajya ukoresha nyine kugira ngo ubone n'inyungu. Ahangaha sasa rero nta kindi cyabaye, haje baje inyuma kuri boot n'ubundi nk'ibisanzwe, baza guterura ka gasanduku ka kanuze k'akabati rwose, baragaterura, baravuga ati tugaterure tukajyane aho bakadutumye. Tayari rero mu kurya agafilime bombi rero banahageze aho bari bagiye, bahatakaye kurya agafilime, nagiye akantu kabacika. Ahangaha rwose bateruye neza, ariko bakumva ikintu kiraremereye. Nyagasani, yewe data we, cyaki kivuna muheto kivuna inzigo cyari cyoroshye cyaje kuremera giti? Yewe data we, hano umva kiraremereye Imana. Yewe data we, ubu tubashyigezayo ko numva nenda gupfa mwana. Terura neza sha, terura ugapfa we, terura neza, ni ukuri kwimana urimo uranyica sha, urimo uranyica we. No ndi kumva intoki zirimo zirashya, ni ukuri ndumva zahoze, ndikumva neza zahoze burundu, ndikumva nabuze amahoro. Yewe data we, kimwe kirangije cyo gihambirwa, kimwe kirangije cyo kivuna muheto. Twara gake mwana, twara gake. Oya data we, ndapfuye we. Tayari rero mu kurya agafilime. Niba uzi kuri mushyashya, nyabuneka niba ndabibutsa, I remind you to make subscribe on this channel. If you are newcomer on this channel, make subscribe, then after you get more films from this channel. Ahangaha rwose bita Fate yakomeje guhanagura indege, yakomeje kuyishyira ku cyangwe ayisukura. Burya agafilime mugakurikiye mwitonze tayari. Ahangaha rwose mu gihe arimo arahanagura neza intwaro ye, hari abo yabonye bazanye hariya ikintu cy'igisanduku, hari abo yabonye yakubise imboni. Ako mu kubakubita imboni asanga ni babandi n'ubundi baba bari ku muhanda, babandi nyine yahoze abaza imfungwa nyine yari yabuze nyine, yari yamucitse. Ahangaha rwose uyu we watanze komande yabatisha mwana kumva mwatinze mwabakaritasi, muzane hano, mubanguke, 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 ngaho nimuze hano kuntu muba mwatinze mwabakaritasi, ngaho mushyire hasi, mushyire hasi, mutereke hasi se nyine, mushyire aho ngaho, aho mwirenga aho ngaho, nimushyire aho ngaho. Handi bari abatumye ubu kamaze imyaka ingahe? Kamaze imyaka ingahe mwabasukamo? Ngaho munyereke ndebe ukuntu kameze, rebe ko ari mode nababwiye ayo mwankoreye, rebe ko ubwoko nababwiye bw'akabati nshaka ariko mwankoreye. Ati rwose afande, ibintu bimeze neza pe, ibintu ni wane, ibintu ni wa neza, ni ukuri bimva biteye umuneza rwose. Ihera ijisho nawe wirebere, kubita ijisho nawe wirungurukire, ni ukuri ibintu ni wa neza, ibintu ni uburyohe, ibintu ni bya ahubwo twishyura amafaranga, dukubita ibiceri, dukubita ibiceri nyabuneka rwose. Oho, duhe ibiceri, dukubita ibiceri rwose. Dore akazi kari twagasoje neza, twabikoze ruzungu kareme, turikota, turakora, turakora, turapfunika, turakoboka, akabuno karashya. Duhereze, duheze ku ipeso aho ngaho rwose, twirinde dukubite ku ipeso aha ngaha rwose. Ntabwo yagize yajijinganyije, akimara kubona akabati yabatumye, nyabuneka nta kindi yakoze, atangira kubara imibare, atangira kubara inoti, atangira kubara amafaranga. Aravuga ati rwose nta kindi nakora kindi uretse kubanza nkabayishyura, nkaza nkakubita ibiceri byanyu, namwe mukajya kwiryohera, mukajya kwiririmbira namwe. Iyo ukora mumaze kwirira amafaranga, mukajya kuyaryohamo tayari mu agafilime. Aha ngaha rwose bita Ufumbaji yayakiriye, niwe yayafashe amusichapa, yavuga ati aha, ati mbere yuko ukajyana rero, ati ntari reka tuba turebe ko yuzuye aya mafaranga, ushobora gusanga atanuzuye wenda. Ayi bari rwose ntabwo afande, ntabwo tujya tubeshya sha, twe dukorera umushahara, nta mufande wiba amafaranga. Twebwe tuba twakorera amafaranga, tuba tuyafite, tuba dufite ikiyorero cyayo. Ntabwo waza kunzana rero by'imizozo ngo nubwo twakwibye amafaranga twagize uti reka reka, ubwo busutwa nubwo abantu bakennye, nta muntu w'umusirikare ukora ibyo bintu. Aruzuye rwose afande, aruzuye cyane rwose, amafaranga aruzuye. Niba yuzuye ngaho nimunyaruke rero nimugende. Aba ngaba nabo rero basigaranye iki? Basigaranye akabati kabo gutya agafilime. Mu kujya gutya basigaranye iki? Basigaranye akabati kayo, bagasigaranye rwose bamaze kwishyura. Ahangaha yatangiye gukuraho biriya bibora, yatangiye kugashishimura, agakuraho biriya bintu. Ntabwo atari ko se wa mugani waripfundura pfundura ugafunguramo ibyo bintu bagashyizemo, bigenda ubikuraho, ugenda ubikuraho gake gake, parapara, genda ubivanaho. Ndikubona ngewe biteye inuza, biteye isese, bikureho, bivaneho. Ahangaha rwose hano batipe barinyarukiye, bano bajene barisimbukiye bose. Nawe yagize atya arabishishimura koko ko byari bimeze nk'ibikaratasi nyine by'ibikarito biri aho ngaho bidafite rinye. Yagize gutya arabitantabura rwose, arafungura akabati pe, habona ni akabati keza rwose. Mbega akabati, mbega akabati! Aha ni aha televiziyo pe, ni ukuri aha ngaha undi hakwiye kujyamo televiziyo. Yewe ga data we, undi aha ngaha ni sawa rwose, aha ni sawa, ni ukuri aha ngaha ngo wayicesi kabisa. Aha ngaha ubikoze neza tayari, hano kabati rwose wakoresheje neza, aha ni aha televiziyo pe. Biragaragara ko ari aha televiziyo. Kano kabati ni ruzungu, numva ni ruzungu, ni umwimerere rwose, ni akabati keza cyane. Nanjye ndagashima. Bakomeje kugafungura rero sasa, bakuraho biriya biboro bari bashyizeho, bagakura mu mashashi, cyane ndavuga ko ari nk'amashashi kari karimo, barabitandaba neza, bakuramo, barajugunya hirya iriya, bavana mu nzira. Nabo ati rero katufungure no hasi turebe ukuntu kameze naho, turebe ko nabo koko kameze neza nko hejuru. Ubwo hejuru ndabona ari sawa bitunganye, igihe ntawe nakagaye, ahubwo kadufungure no hasi turebe ngo ni ibiki. Bose bageze gutya ako baragafungura. Mu gufungura neza rero bitonze, bafunguye bipuye rero sasa, hari uwo babonyemo, hari uwo basanzemo. Ati uwo basanzemo ninde rero sasa? Ati ni nani? Ni mutu gani? Uwo basanzemo ninde? Hari uwo basanzemo yicaye yaturamye, ameze nk'agakoko, ameze nk'agahene, ameze nk'agafuku. Nyagasani, mu kurya agafilime nubwo yatangiye kumbukamo gahoro gahoro, yomboka buke buke, gahoro gahoro yomboka, avuga ati kasohokemo mujya kubacika tayari bagacakiye. Ati kapura umuheto, uri kujya he wagegerago? Uri kujya wa mukaritasi? Uri kujya he? Kubita urushyi rwa mbere paci hehe. Kurya agafilime nanjye akaruka bacika. Hano bamukubise ishyi z'amatwi, bamwatisha ibi nibyo murigirisha mwa. Wari waducitse rero sasa, wari waducitse, uzi ko ngo waducitse, ngo wagiye. Uriya kabi nawe ukajya. Ngwino tugukubite agahinda kakwice, n'ukuntu wanyirukanyishije imisozi wanjye ngira nkanaguhiga nkanakubura, ndagukubita agahinda karagushiramo. Ahangaha sasa rero wa muhungu wacu yari yanze yuko bamufunga, ariko n'ubundi birangiye, n'ubundi bamucakiye ku munota wa nyuma. Yageze gutya yinjira ahantu hose abonye. Burya gukora ibintu byose ubonye cyangwa se kwinjira mu bintu byose ubonye, nyabuneka hora biriya bintu ni bibi, ntimukabikunde, ni bibi nyabuneka. Namwe mujye mukora mwisoma. Aha hantu narababwiye nti izi filimi mba mberekana zitabakuriramo ubusambo, nyamara bizabakuriramo iki? Bizabakuramo kunguka mwino cyangwa kwirinda ubusambo. Niba bitababyarira ubusambo, bizabafasha kwirinda ubusambo. Niyo nawe ukunda kwinjira ahantu ubonye hose, hindura caractère, ujye winjira ahantu wanze wabanje gukomanga, ahantu wabanje no kubaza. Nyamuneka ntukinjira ahantu hose ubonye, kuko ahantu hose ubonye ntabwo ari ngombwa kuhinjira. Aha kano kagabo barakajyanye, bagafashe mu mikaba, bagafata mu mashati, bagafata mu makote, nta kindi cyabaye. Sasa ukurya filime, nyamara dutuma tunagasoza tukagana ku musozo aka gafilimi kacu. Ifungwa hano barayicekeye nanone bwa kabiri, icyo bita isubiracyaha. Bajya gucya bafungura hakunino, baravuga bati twebwe tugomba gufungwa indindagire hano, nta kindi tugomba kuyikorera ino ndindagire, tugomba kujya buriya tukayifunga tukayidadira. Bayijyanye mu buroko tayari. Gutya agafilime nanjye akantu kabacika ahangaha rwose, indindagiye bayigize gutya, bayijugunya hehe? Bayijugunya mu buroko tayari. Rero mu kurya agafilime, kumbe sasa rero sasa ahangaha nta kindi cyabaye, bagize gutya bamushyira mu buroko, barangije nabo barafunga, bifunganiramo indani bo ubwabo, ariko tugiye kugukubita tuguhondagure byibuze ibyo ikintu cyatumye nakurucika paci. Nanone nyagasani we, ahangaha urutugu bararubojeje, nyagasani barahabojeje rwose, barahakubita. Agafilimi kacu nuko karangiye. Ciao ciao, ngenda bakunda cyane.